kwereka teni isugi ryiza, naje kwereka teri niga mu wa gatatu nazi icyongereza, ariko ubu ngubu najya muri Amerika nkahaba nta kibazo mfite. Nk'umurezi wo kuri iki kigo nabashe kwigeza kuri byinshi. Tuye mu nzu yanjye twubatse, tubona ubwishingizi, turitunze, tubona kimwe cyose dukeneye. Dedikateri idufasha rwose ku buryo umwana wiza aha ngaha azamuka afite uburere, afite uburezi, afite ubwenge, ku buryo aho agiye hose aba ari umwana performinga. Dufite na library utabyumvise, uragenda ugatiramo igitabo ukegera umwarimu akagusobanurira. Abana bacu batsinda muri kategori ya mbere n'iya kabiri gusa, ntabwo tujya tugera mu ya gatatu, ya kane, ya gatanu, ntabwo turahagera. Bigaragara ko abana batsinda neza. Simerwa ni umubyeyi wacu koko, ubutumwa ntaye hano gushimira. Turayishimira cyane kuko yaradufashije, cyibuze tubasha kubona aho twerekeza abana bacu bakiga, twizeye ko bari buze kubona ubumenyi buhagije. Amafaranga abanyeshuri batanga, imibare duherutse gukora twasanze akavaringa 45%, indi 65% ya bije y'ikigo yose itanga amasomo. Urumva rero ko ari imibare ifatika igaragaza uruhare runini Simerwa ifite mu gufasha ishuri no kugira ngo ritere imbere. Icyo nabwira Simerwa ni uko nabashimira kuko batwubakiye amashuri meza kandi ashimishije, kandi batwigisha neza. Turashimira abatekereje iki gikorwa cyiza cyo kubaka iri shuri Dedikateri riterwa inkunga na Simerwa. Tubashimira ko baduhaye uburyo bwo kubona aho twarerera abana bacu bakagira uburere n'uburezi bukwiriye. Rwose Simerwa turayishimira cyane. Simerwa, strengthening Rwanda.